Mwebwe action. Ya nyine nk'uko mubyumvise arabibabwiye nyine, arabibabwiye nubwo ari ibintu nyine bitumvikana bidafite n'ubusobanuro. Njye rero ukuntu nari namaze gutekereza, murabona ko hano nyine harimo amazu menshi data yasize, hari numvaga rero nabaha kano kazi ko hanze, hanyuma wenda sinzi nimba twashaka wenda n'igishoro tukaba twabaha bakareba icyo gukora, twese tukagenda dufatana. Ndumva hari icyo nakunganiraho. Ibyo ndi kubyumva pe, uri kubafasha, ariko uyu muhungu aka gasore tutazi katagira ngo tugahe inzu yacu ntibishoboka. Azakore yubaka iyo bamujyanye. Niko Ni ukuvuga ngo icyo gitekerezo mwamugize cyari cyiza, ariko njyewe inzu ndayifite, mfite n'akazi. Ubwo we yahise areka kwiga, njye narakomeje ndiga, naje kubona akazi keza mu Burundi. Mfite akazi akama umushahara mwiza, umukobwa ni mumuma ndamujyana. Nigeze kumva amavuga ngo sinamukoye, sinageze ute, mwese nabikora byose, nkasaba nkafata irembo nkamukwa bikarangira ku mugore wanjye. Ushaka kutujyanira umukobwa noneho mu Burundi akaba ari ujya none ni mu byanga ko azagendera ubuntu. Yakubyarira uwo mwana hanyuma ukasigarana umwana wawe, hanyuma natwe tugasigarana uwacu. Ugize ngo iki? Nkuko nayimuteye mudahari nako namujyana mudahari. Urabona harimo n'akirya. Uragira ngo bose duhamagare polisi tugufungishe. Uyu muryango urimo hera kuri uriya uzenguruke ugeze hariya. Ahubwo n'ubushaka kugufungisha n'ubasubiramo. Nzamujyanira ubuntu ni mumunyi. Twanasuzuma. Ndi kubabwira ngo mureke dukore ubukwe birangire, ukazana umukobwa nzamujyana. Mwese wagira ngo noneho nzamusabe mutuze hano. Ariko n'ubundi twateranye nk'umuryango, kandi umuryango wateranye twakwiga ku bintu tukabirangiza. Njyewe ku gitekerezo wari utanze, njye ndumva cyaba ari cyo, bakaba bagiye muri iyo nzu bakaba biyubaka kimwe nk'uko byaba na ngombwa bakigumira inaha mu Rwanda. Cyane rwose, ahubwo iyo nzu ufite mu Burundi ugomba kuyigurisha. Agomba kuyigurisha ukaza agasubira inaha. Umva agatekerezo kanjye dusoza. Ese ko yagiye kwigayo? Umva agatekerezo. Kwigayo se ko yagiye kwiyanga agaruke, ariko ushaka kumujyana mu Burundi kujye naho. Akantu nungutse dusoza. Nyamara uyu mugabo ndumva afunze umutwe azadukubitira n'umukobwa. Ahubwo ntabyanga. Arohama ahubwo mubwira akantu numvise. Wenda twitabaza izindi nzego ko hano mu Rwanda ntabwo wenda ari kimwe. Mureke kujya mu bintu byinshi. Uyu muhungu numvisha afite akazi yarubatse, ahubwo reka mubwire wowe ufite gahunda. Ntushaka uzamutera iya kabiri, dupfa kuzamutunga ukamubya nabo bantu ukabarira. Ariko nyine gahunda yo kujya mu Burundi izafatwa ari uko amaze kubyara. Ikibazo ufite ni kimwe, baraba bari hano, urumva uyu nguyu arakiga, se baraba bari hano uyakomeze kwiga cyangwa umwe arakomeza yige nzanamwishyurira kaminuza. Ariko muraba muba hano, hanyuma ubwo mfite akazi rega, mfite akazi. Hanyuma turakwizera gute? Turabana tube gute? Muzamungabura buri kimwe cyose. Tukubonye gutya rega ntabwo tukubonye gutya, ntabwo tuzi ngo mu rugo ni hehe. Urumva nugenda turasigarana kiye cyizere yuko uzagera ukagaruka. Niyo mpamvu navuze gutyo ibyo kujya mu rugo nkuko naje n'ubundi naje kuko n'umukobwa yampamagaye n'umusheri wanjye. Ndi ni nako nzagaruka. None se urumva se mwamara igitekerezo nanjye tubwire. Ikintu cya mbere rero njye nabwira, nta bintu byose muri kuvuga nabyemera. Icya mbere cy'iyo nzu umuha natwe tuba tuyikeneye, ngo nuko ufite amazu menshi werega n'uyu yayijyamo. Sinabaguteye inzara nawe baguteye inzara. Mbabari ase kuki mutumva ko nose arabatekamo. Ngaho vuga ayo mamiliyoni muri kuvuga yayaberetse, ari sheke yaberetse, nabereke basi na telefone ya danje yaba afite. Kose bro inda ni iyo mpamvu nanjye nashaka kubaga ko bahita bajya. Ntabwo iyo nzu mwayimamo tubyemere, ntabwo mpamvu nashaka ko bahita bajya mu. Twebwe nta gihamya neza dufite yuko naburamuka avuye hano azagaruka. Niyo mpamvu yamuhamagaye wenda ntiyamubwiye ati dufite abantu bari bwahurira aha ngaha. Ikindi ntabwo tuzi nimba bazi ukuntu babivuganye ko iyo ndazayirira cyangwa azamugira umugore we nkabyo, we nk'umugabo. Turizera neza gute nimba ari bwagenda akagaruka cyangwa turamugumisha hano tukamutunga? Kandi natwe dukeneye. Nicyo kibazo mfite. Ngewe igitekerezo mfite aho ngaho, nge ndumva yakwemera tukaba tumutunze mu gihe umukobwa wacu atarabyara, akaba ari muri iyo nzu, noneho icyemezo cy'uko yajya mu Burundi tukazagifata. Ndumva twaguma muri ibyo ngibyo tuze gufata umwanzuro. Ngewe nabatumijeho kubera ko mufata umwanzuro, murabizi mba nifitiye ibintu byinshi. Nabatumijeho kubera ko ndi umukuru w'umuryango kandi mfite uko nari nabitekereje. Rero nashaka ko twitaza izindi nzego mu gihe atari bweme ibyo ndi kumubwira, ubwo nabyo uraza kubivuga. Nakubwiye ngo ngiye kuguha inzu hano mwe mubayemo mu gihe wenda mutarabona uburyo bwo kwibonera inzu yanyu, ariko nimba iyo nzu ihari koko mu Burundi nk'uko ubivuga, ubwo urumva uzashaka uburyo uyigurisha kugira ngo nawe ushake indi nzu. Ibyo byo kujya mu Burundi rero ntabwo nabyizera, ntabwo mbishaka, kuko tukubonye gutya ntabwo tuzi nuko bimeze. Ahubwo ndabona njyewe mfite n'izindi gahunda ngomba kujyamo, nuko bimeze, kandi namwe ndabizi mwaturutse kure cyane, nuko bimeze, kandi nizere ko tutari buze kugorana. So ndumva rero umuhungu agomba kuguma ku ijambo rye, kandi nuko ndumva nta kindi twarenzaho. Ndumva sinzi ko mbanza nitegura ubwo. Ntabwo witegura, ngiye mwemeretse mbasezere, ntabwo nakemera ko iyo nzu itanga, muzabyikemure nk'umuryango. Nanjye reka mbabwire ibintu, njyewe reka mbabwire uva mu wowe rero ubanze ubitekerezeho, hanyuma umukobwa wacu uzaduha igisubizo, twese duhamagara utwicaze uduhe igitekerezo wafashe. Ugiye n'abasezereye mureke mbabwire, n'ubundi bro yaduteranyije hano ngo atubwire, bawicaye mubwire, bro yaduteranyije hano ngo atubwire iby'aba bantu, siko? Uyu mugabo rero nubwo afite mu mutwe nawe ameze ukuntu, ntabwo ari kwemera ibyo bamuhaye ngo abashe gutunga sister wanjye, siko? Wese ubyemera cyangwa urashaka nanone kumusanga ngo mujye hariya? Kuzi iki ngiki kwajya barakiroze, urabona afite ibitekerezo bizima. Cyangwa muraguma hano? Sisi erega uriya ni umutesi urabizi. Umva njye ikintu ko nshaka kuvugaho bro, uri mukuru ndakubaha, ariko uyu mugabo ntiyayemera kumuha geto hano hanze, ayifate ubundi njye nigera mu kazi kanjye. Nta n'ikindi twarenza, ni batanu no kuzamubwira ngo nta ubutaha. Sawa sawa, ubwo ndabona ko nagiye mwihuta mudashaka ko mbaherekeza. Nawe ubutaha. Sawa sawa, reka nanjye mutesi. Muhungu rero nizere ko twumvikanye. Genda abantu mvuga ngibyo mvuga naho nawe. Reka njye nanjye tunitegura, ariko nizere ko tukomeza ku ruhande. Umugabo wanjye kamwegere asakamo amafaranga agiye kurya. Nuko bameze bane. Ngahibaze noneho amagambo bambwiye ko navaga ku ishuri bakimenya ko ntwite. Njye bankiye muri ghetto. Ese wagira ngo tubigenze utari we wumvisha amagambo mba. Ngwino ngwere. Mperekeze tutakuvugana. Ntabwo byashoboka.